ariko mu byukuri uko ibintu byagiye bitera imbere uko isigenda itera imbere niko abantu bagenda batahura bivanyewe n'ubuzima abantu babayemo wabaye umukomeretsa kuva ryari nabaye umukomeretsa nkuko bivuze nyine kera urumva byari bisa n'ibigoye kugira ngo abanyamurenge baje mu bintu byo kudandaza cyane cyane nk'ibi by'amahuzu ariko maze umwaka n'amezi nk'atanu gutya nko mu kinyamurenge twebwe iwacu ibi ntabwo twari tubimenyereye cyane abantu gucuruza cyane cyane uri umujene ungana nk'uko twari tuzi ko wenda ari ababyeyi basubira inyuma gato nyine kuri icyo waruvuze cy'uburyo akenshi twe kera umuntu yakurira mu rugo ugasanga ababyeyi nibo bafata umuntu ku bintu byose twongeye kubaramutsa abakunzi b'Imuhira Studio turasuhuje mwebwe mwese aho muherereye turabashimiye mwebwe mumaze gukora subscribe kuri channel y'Imuhira Studio uyu munsi ni ibintu bidasanzwe kabisa ibiganiro byacu tubazanira ibiganiro bitandukanye muzagenda mubona ibiganiro byinshi bitandukanye kuri uyu munsi rero twabazaniye umusore kabanza yibwira abadukurikiranye twamusanze ku kibanza kiba hakorera reka abanze yibwira abakurikiranye TV yacu murakoze cyane ku mazina nitwa Gironsanga Trésor Brave nkaba nkorera aha umuvandimwe Sanse murakoze cyane ahantu tugusanze ni hehe wa sobanura abantu ko tugusanze ahantu hari amahuzu hari ibiki aha ni muri Le Parisien muri Ville Gisagara cya Bujumbura dukorera muri etage ya kabiri nimero 57 urumva uracuruza amahuzu n'ibinyine turi kubona cyane hari ibindi uretse ibingibi ni muri kumubona ncuruza ama jeans amashati ama t-shirt ama costume n'ibirato mva ni byose kuva kera twari tuzi ko wenda abanyamurenge bacuruza inka wabaye umukomeretsa kuva ryari nabaye umukomeretsa nkuko bivuze nyine kera urumva byari bisa n'ibigoye kugira ngo abanyamurenge baje mu bintu byo kudandaza cyane cyane nk'ibi by'amahuzu ariko maze umwaka n'amezi nk'atanu gutya urakoze cyane wenda kubakubona ko barabona ufite ukiri mutoya niyo mpamvu twifuze kuganira nawe kugira ngo tumenye byinshi wenda kuri uyu mwuga ukora reka iki kiganiro sinzi niba tuza kucita ngo kura amaboko mu mupfuko sinzi ko tucyita mugari abene wacu bo hakurya ariko ibi ngibi tubibazanira ibi biganiro nk'ibi kugira ngo bibere buri wese isomo yaba umusore yaba umuntu wese kugira ngo ukure amaboko mu mpuzu ukure amaboko mu mifuka nk'uko babivuga hanyuma reka tugende buke nko mu kinyamurenge twebwe iwacu ibi ntabwo twari tubimenyereye cyane abantu gucuruza cyane cyane uri umujene ungana nk'uko twari tuzi ko wenda ari ababyeyi bagufata nsharje bakakumenya buri kintu cyose ariko wowe ni iki cyaguteye kugira ngo uze ukore ibi ngibi wihangire umurimo nk'uko ego nk'uko ubivuze usubire inyuma gato nyine kuri icyo waruvuze cy'uburyo akenshi twe kera umuntu yakurira mu rugo ugasanga ababyeyi nibo bafata umuntu ku bintu byose kugura imyenda kugwa amafaranga ya jet de poche rero nayo ntiyabaga ibyo kuvuga ngo wara jet de poche baraguheza cyangwa bataga ukabona umubyeyi agiye mu isoko akuzaniye ikirato cyangwa se ihuzu ariko mu by'ukuri uko ibintu byagiye bitera imbere uko isi igenda itera imbere niko abantu bagenda batahura bivanyewe n'ubuzima abantu babayemo ino haragoye ino twaje haragoye niyo mpamvu umuntu nyine ategerezwa kugira ubwenge ukavuga ati ko ndi umusore
ntegerezwa kugerageza byibuze dusharije tumwe na tumwe utwikiye murira nk'umusore yego nkuko nyine nari nkubwiye mu muco wacu wenda nta bantu baza bakaguseka ngo uracuruza ngo iki koko twari tumenyere ko abanyamurenge bacuruza kera bacuruza inka naho ibintu nk'ibi ngibi bindi ntazo bari bamenyereye kwanza reka tubanze aha tubikore muri Paris turaza kuberekana nimero hanyuma ahantu ko hasa n'ahahenze cyane buriya urahashobora ibeyijya harahenze nkuko nyine muvuye kubivuga ariko kandi ikintu kimwe twitayeho mu gihe twihaye intego yo kuvuga ngo tubashe gukora uno ntareba reveni bwa mbere ubanza kwinjira mu gikorwa by'ukuri ntabwo twigeze dutinya guhomba mu gutangira ariko twaravuze ati duhaguruke dukore hanyuma nyuma yo gukora ikizoduhombya tuzokimenya ariko umuntu ubujye atarahaguruka ntushobora kumenya ikintu kiguhombya swat twari gutekereza tukavuga ngo ese iki kibanza ko gihenze tukaba tugiye gutangira tudafite umuntu n'umwe uratugana cyangwa se uratubwira ati se mwakoze iki kintu titwitaye mu by'ukuri ku bijyanye no guhenda ku kibanza ariko twitaye kuri esprit yo gukora nyuma yo gukora ibindi biza nyuma ariko ntarahenze ariko gukora nicyo twashize imbere ni ibihe bintu ukora mu buzima busanzwe ni ibi by'ubucuruzi gusa cyangwa hariho n'ibindi mu buzima busanzwe sibye ibi by'ubucuruzi nje nsanzwe ndi umuririmbyi ndaririmba kandi mvuza piano ibindi niga production nkaho ngitangira kuyiga urakoze cyane ariko ni ibihe muri ibyo byose utubwiye uha akanya kanini cyane jewe byose mbiha akanya bigakunda se ngira ngo wenda ubu bucuruzi nibwo uha akanya cyangwa nimba ari ukuririmba nibyo waha akanya ariko ibintu uha akanya kanini ubamo cyane gusumba ibindi njyewe bivanye n'uburyo wenda ntegura ibyanjye nta na kimwe nima umwanya nkuko umwanya w'akazi uha agaciro umwanya wo kujya kwiga production uha agaciro umwanya wo kuvuga ngo ndajya gukora ama travail kuri piano naho ndagerageza burya ibintu byose no kubitegura birumvikana ariko hari ikintu mu buzima nyine uba uvuga ngo iki nicyo mbamo cyane nicyo nk'umwanya munini tuvuge nimba ari ahangaha nimba uba hano amasaha kuva mu gatondo kugeza ku mugoroba wenda ukaja kuri repetition cyangwa ukagira ariko muri make ubibalansinge byose uduheze utubwire ati iki kintu nicyo nk'umwanya munini cyane kurusha ibibindi ya byose nkora njyenyine hano dukora turi abantu babiri ngira iminsi nzatonda ku kazi n'uwacu akagira iminsi yiwe atonda ku kazi urumva njyewe ku wa mbere no ku wa kabiri no ku wa gatanu niyo minsi nzakora niyo mpamvu n'uyu munsi mwasanze ari nje ura hanyuma irya minsi yindi ntabandi mu kazi mba ndi kuri studio cyangwa se mba ndi mu tundi tuntu nyine bene uko urumva ego birumvikana hanyuma muri ibyo byose niki ukunda muri ibyo watubwiye ukora niko ukunda gusumba ikindi cyane byose ndabikunda nguko byose ni ibintu byuzuzanya kuja muri production udafite amareveni urazi ko dukeneye ibintu byinshi ushobora gukenera piano ushobora gukenera mashine yo kugira ngo imfashe kwiga ushobora gukenera n'ibindi byinshi urabizi ko production ari ikintu cyagutse kandi gisaba uburyo kugira ngo ugire byibuze duke utuntu turi lokali utegerezwa gukoreraho rero urumva ko ibi si n'ubiha umwanya muto utegerezwa kubiha umwanya munini kuko byinshi nzogera muri production uburyo butegerezwa kuva aha usanzwe iyo umuntu nyine yiga biriya bintu uragenda ugakora nta reveni n'imwe uba uri kubona y'uburyo bugaburira umubiri habe na gato urumva ko ibi bifite icyo bimfasha biriya nabyo bikagira icyo bimfasha urumva nta kintu na kimwe ushobora guha agaciro kurusha ikindi gusa kimwe cyo ndategura muri kalendari yanjye nkavuga ati ikintegerezwa kugikora uku ikintegerezwa kugikora uku ubucuruzi buba warabutangiye ryari wize ibijyanye n'iki wize ibijyanye n'ubucuruzi se kuko tugusanze aha ngaha kandi tuzi ko hari abantu benshi
wenda usanga barize ibintu by'amakomersiyale by'ibiki bijanye nyine nibyo by'ubucuruzi waba warize ubucuruzi wabutangiye ryari ibibazo ni bibiri nje ubucuruzi bijanye n'ubucuruzi ntabyo nigeze niga nize pedagogy ariko bisa nikubiyemo ibintu byinshi ariko bijanye n'ubucuruzi ntabyo nigeze niga gusa n'ikintu cyanjemo numva ko nkwiriye gukora wabitangiye ryari nabitangiye umwaka ushize hari mu kwezi k'umunani mu kwezi kwa gatanu icyo gihe nabitangiye kugeza n'uyu munsi ndakomeje ni ikihe kintu cyatumye utabureka cyangwa ni ikihe kintu cyatumye ubukomeza ibintu ni bibiri ni ikihe kintu cyatumye utareka ubucuruzi ikintu cya mbere watubwiye ko ahantu ukorera harahenze wenda amafaranga yo kwishyura ikibanza hanyuma ukakuraho na mugakuraho na yanyu mukoresha bezo zanyu n'umutaho ukagumaho ni ikihe kintu ahantu ni irihe banga kandi rihari ryatumye uguma ahangaha cyangwa se ryatumye niki cyatumye utahava icyatumye ntahava ubwa mbere ni uko numva nkeneye gukora usanzwe ibihe tugezemo habe n'abiga biga za universite n'ibindi ubu nibaza yuko abantu bose biga kugira ngo babone gusa connaissance naho ibijyanye n'uburyo utegezwa kwicara ugatekereza ukavuga ati utegezwa kugira activite iri creatrice ukavuga ati ntegezwa kugira intekerezo zo kuvuga ngo ntegerezwa kugira ikintu ntiremera esprit ya creativite utayifite nibaza yuko naho woba ufite ishuri rimeze gute ishobora kugupfira ubusa urumva cyo nari mbikuyeho cyane nibijyanye n'ubwo dukora ibi bintu impamvu tutabivamo nuko twumva yuko nta handi hano twiteze kuja gukora kandi kwikorera biraryoshe mva nawe uyu munsi dushobora kubura tukabura uyu munsi ejo ntitubone ariko tujure naho revenue yo banki ariko dutegerezwa gukomeza gukora urakoze cyane niki ubwira abasore cyane kuko abasore bagenzi bawe nyine mungana kuba wenda bakura amaboko mu mufuka bagakora niki wababwira ikintu cya mbere numva nubabwira bagenzi banje nuko twahaguruka tugakora dutinye ibijyanye n'amarisike yo kuvuga ngo nshobora guhomba burya no guhomba ntabwo ari bibi kuko uba ugize experience kandi burya ikintu gusa kigoye nza mbona njyewe ni uko ushobora guhomba ntumenye aho wahombeye guhomba ntumenye aho wahombeye biragoye nk'uko ntibiguha gutekereza ikindi kintu ushobora gukora ariko burya uhombye ukavuga ati nahombye swat kubera ko ahantu nagiye gukorera ikibanza gihenze uravuga ati ngize experience nimba ubunyine mpombye ushobora kuja gukorera ahandi haciriritse hasa nk'aho ari ikibanza kirimo eshere kugira ngo nkore rero tureke gutinya amarisike kuvuga ngo ndahomba tureke gutinya guhaguruka tukura amaboko mu mifuka dukore none se kubera iki abacuruzi mutishyira hamwe muvuga ati reka duteze ubucuruzi bwacu imbere oke nubwo singiye kubinjirira wenda mufite vizio runaka muba mufite kugeraho mu bucuruzi bwanyu hari icyo mufite vizio runaka ibyo mufite kwitezaho kugera imbere nyine mu bucuruzi bwanyu yego birahari kuko turakora urabona ko wenda ikibazo atari kinini cyane ariko kandi mu by'ukuri ibyo duharanira ni ukwagura nibaza yuko ubu mudusanze bikimeze uku ariko kandi imbere ni heza kandi ibyo dutegura ni ibiganisha mu kwagura iyi bizinesi twatangiye nari mvuze ati kubera iki mudashobora gushyira hamwe mukavuga ati reka duteze ubucuruzi bwacu imbere tubwagure swate nk'uko nari mvuze mugacuruza mukaba abacuruzi mpuzamahanga mugacuruza ku ma social media kuko nta bacuruzi benshi vurema hano bakoresha ama social media bacuruza ku ma social media ni bakeya tubona kandi ubu ngubu isi ya none aho tugeze ni iriruka cyane ndibaza abacuruza ku ma social media nibo bafite amamarishe menshi kandi akomeye bacuruza mu bihugu bitandukanye urashobora kubura ugacururiza muri amerika
ugacururiza mu Rwanda ugacururiza muri Afrika decide ku ma social media ubwo rugero mwebwe mubona mutorugeraho cyangwa se hari vision runaka mwa mufite yo kurugeraho ya natwe tworugeraho ariko urumva ko kugira ngo ugere kuri urugo rugero sinzi nimba ari kwihenda kwanje bisaba yuko nyine ubufite umutayi kugira ngo ugere stock ikwiye swat ugire ibyo utereka ukorera wongere kandi ugire nibindi ushobora gutanga online nibaza yuko inzitizi iyo bari nkiyo kubera ko ataraba iwacu ataraba ama society akora imyenda uvuge ngo ibi ndabishira online ibinongeye kandi bishire mu kibanza ariko urangura ugashiraho kuri social media kuri platform za social media ego byokunda ariko sinzi impamvu bitarakogwa ariko kandi tuzobikora kora ni uguteza ubucuruzi imbere ego hanyuma ndibaza muri Amerika se ntucuruzayo ko n'abanyamerika baradukurikirana barakumva nimba arushima na gahuza umuntu aratubwira n'ibirato byizagaho ni commande murahita mumwandikira nta kibazo ngira muri Amerika zigerayo ego muri Amerika hari abantu bashima hari nk'abagenzi nyine tuba dufite inshuti hari igihe ashima ikintu akakubwira ati nashimye iki kintu ndifuza kugigura mu Burundi akaguha ifoto and then ukakishaka wamara kugishaka ukakimwohereza uburyo bw'amaposta ndibaza ko biba byoroshe ari amashati ari amajansi ari amakostime byose biba byoroshe aho umuntu wese ari yashimye ikintu cyangwa se afite ikintu ashobora gukora komande aduhamagaye nibaza yuko byoroshe mu by'ukuri kukimugeza mu buryo bw'amaposta ego murakoze cyane n'uburyo bwo kubwira abandi bacuruzi bose muri rusange bagenzi bawe aho boba bari n'abataratangira ubucuruzi wenda bataratangira gukura amaboko mu mufuka ni byiza ko twakwiteza imbere kuko nitwe rubyiruko rw'ejo hazaza hiwacu kandi urabizi ko ejo hazaza hiwacu bizaba bisaba ubushobozi kugira ngo tugire ejo hazaza heza hanyuma tubibutse ko mushobora gukoresha uburyo bwose mugateza ubucuruzi bwanyu imbere mugira ama publicite kugira mu promoting inani zanyu natwe turahangaha kugira ngo tubibakorere ushobora kuriha uriha tukagukora publicite turabikora none ukaronka n'abakiriya barenze ukaronka n'abakiriya international kuko shene ikurikirwa n'abantu batandukanye bari mu bihugu bitandukanye ubwo rero muhaguruke muteze ubucuruzi bwanyu imbere hanyuma twese turafatikanya turuzuzanye muradukeneye mu bucuruzi bwanyu natwe turabakeneye kugira ngo mutuzanire ibintu byiza ego twese turakeneranye hanyuma nizihe mbogamizi uhura nazo muri ubu bucuruzi bwawe tugire ibibazo ugenda uhura nabyo muri ubu bucuruzi nurangize utubwire na avantage zabwo imbogamizi nizobura kandi na avantage nizobura imbogamizi hari igihe nk'ubutwe ntibikunda ko twishikira darisalamu imitayi ibikiri mito kugira ngo ufate voyage ufate indege ugende bisa n'ibintu bikiri hasi cyane iyo ni ntambamye ya mbere kuko burya twe turangurira abo tuba twatumye baba bagiye kumva ko iyo bashyitsiriye bategerezwa kuza bashyizeho inyungu yabo rero iyo ni intambamye ya mbere ituma tutakora nk'uko twategerezwa gukora ku mpamvu z'uko tutishikira Dar es Salaam cyangwa se Kampala cyangwa se ahandi hanyuma iyindi hari igihe usanga swat hari ibintu ukeneye tujuru watuma umuntu yakubwira ibeyi bigura ukumva ntushobora kubirangura kuko uravuga ati iyi beyi yambwiye abindanguza yashyitse hano ni ukuvuga ngo nje igiciro nza kubishyiraho kugira ngo nongere kandi mbone umuntu ubigura ntibikunda ariko urumva ko wishikiye ukarangurira ku mabeyi yo kuranguza ushika aha ukumva ari ibintu byoroshye hanyuma iyi ni ntambamye navuga ko twagize mu gutangira cyarige cyo gutangira gufata ikibanza utazi ngo urarangurira he utazi ngo se uzotuma nde
bene ibyo bintu ariko uko twagiye dukora twagiye tubona ibintu byinshi twegera abantu kegera umuntu akagira ati ndifuza gukora ariko nifuza ko wumbwira uko bimeze ariko umwe yaguhakanira undi akabikwemerera ukabasha gukora okay urakoze hanyuma avantage zo nizihe avantage oya tutaraje kuri avantage ubwo se ntabagira ntabikopesha bakagenda bagahera uko tabavuze yo si ntambamye cyane si mbogamizi muhura nazo inzi ko ibyo bintu bikunze kuba ku bacuruzi cyane ibyo bintu nabyo ntabwo bihora bigushikira akagira ntuhishe utubwire nimba wenda birashika umuntu akaza agakopa ikintu agahita agenda agahera bamwe ntibanishure ibyo ni ibintu bisubiza abacuruzi inyuma cyane ibyo ngizo we ntabwo biza bikubaho ya ibyo ubyukuri nta kintu na kimwe sinzi wojamwo ngo udatanga ideni biragoye ariko twe abakaba barishura kabisa nta n'umwe urigera uherana hanyuma reka dusoze ikiganiro cyacu tuje ku musozo w'ikiganiro cyacu ubwire ijambo rimwe ubwira nimba ubwira abakiriya iki n'iki ubwire ubwa mbere ndashimira cyane Umuhira Studio yemeye kuza kudusura aho dukorera Imana iwe umugisha kandi turabashimiye ivuye ku mutima ubundi kandi ndashimira abakiriya bacu bose aho baherereye abari muri Amerika abari mu Burundi abari Canada hose yatandukanye uri umukomeretsa ndi umukomeretsa ubwo rero n'abadafite nimero bazoyishake tuba tuvugana tufatikanye ibyo urashobora gushima ikintu kitari muri Amerika ariko kandi umbwiye bikora yuko nokibona kandi gino birahendutse wa singiriya ubabwira nk'akabeyi kugira bumve uko bazagashobora akabeyi biragenda bitandukana bivanye n'uburyo bimeze bivanye n'uko turangura ariko ni ku kabeyi katavunanye ariko reka mbaze iki kibazo cy'amatsiko sinzi ukuntu nari nkibagiwe kubera iki abacuruzi usanga ngo uyu munsi ngo tongo ngo imeze gutya ngo ikirato cyazamutse ngo kubera ngo ngoto ngo inani yazamutse kubera to ibyo ngibyo bihuriye he na to twebwe gato tutari abacuruzi tubimenye kuko muzamutwiba ngira ngo ubwire n'abantu bazabyumva ibizanye n'uburyo ibintu bigenda bizamuka si ukuvuga ngo ni ukwiba ahubwo ni uko turangura mu idolari ni ukuvuga ngo iyo idolari iri hejuru umuntu wese ugiye kurangura muri ijya periyode ategerezwa kurangura ku mafaranga menshi mva ashyitse rero ikintu nyine areba amafaranga yongeza kandi bibaza yuko tutongeraho menshi usanga ngo ari igihumbi ibihumbi bibiri bene uko ukuntu ariko biba byavanye n'uburyo to ibimeze akenshi umva namwe ni uburyo murangura abantu barabatahora ndibaza nta kibazo hanyuma reka dusoze turagushimiye kuba wemeye ko tuganira hanyuma abakunzi b'Umuhira Studio turabakunda cyane kandi ibiganiro byacu ni akagaruka murakoze.